Nongeye kuguha ikaze wowe ukurikiye YouTube channel yacu Getsman TV, nkwifuriza gukomeza kugira umunsi mwiza kandi nkubwira nti uyu mwaka uzawusoze neza n'umwaka uzatangira wa 2026 nawo uzawutangire neza, komeza kwishimana n'abantu bawe. Ndagira ngo musuhuze wowe utwumva cyangwa udukurikira uherereye mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, ariko sinakwibagirwa nanone nawe mu mujyi wa Kigali. Musuhuze kandi nawe uherereye muri Uganda, Kampala, mu Burundi, Bujumbura, Tanzania, Dodoma cyangwa se Dar es Salaam, nawe kandi dukurikira uri muri Kongo, ndagira ngo musuhuze. Nkuko mumaze kubimenyera rero, murabizi duhora tubagezaho amakuru menshi kandi agezweho, tubabwira yuko amakuru tuba tubafitiye impamo aba ari amakuru yizewe. Amakuru yacu rero uyu munsi araza kwibanda ku bintu byabaye, n'ibyabaye muri Kongo barakomeje guhanganisha uruhande rwa M23 ndetse n'ingabo za leta za FARDC. Rero ndagira ngo nkubwire ni wowe komeza udukurikire, hanyuma tukugezeho amakuru ashyushye kandi ameze neza. Kuri uyu munsi rero indege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yarashwe na M23 nk'uko amakuru abitugezaho. Amakuru rero atubwira ko uyu munsi mu rukerera nibwo indege ya Sukhoi 25 yarashwe n'umutwe witwaje intwaro wa M23 nk'uko byatangajwe. Uyu mutwe rero warashiye indege, nyuma yaho indege yari imaze umwanya munini ikomeza kugenda ibagabaho ibitero ibarasa. Ni indege ziba zihenze. Sukhoi 25 ni indege zihenze cyane, zifashishwa ku rugamba, ziruka, ariko urumva kwitakaza ni ikibazo kiba gikomeye cyane. Ibi M23 yabikoze rero ubwo hari hashize nanone amasaha makeya, hamaze kwigambwa yuko amato abiri ya M23 yarasiwe mu kiyaga cya Tanganyika, ni mu gace ka Karundu, aho muri Makoboa, ndetse ni mu mujyi wa Uvira, ariko ni mu kiyaga cya Tanganyika. Amato abiri rero ya M23 yari matembera mu kiyaga cya Tanganyika aho ngaho i Makoboa. Hanyuma haza guturuka indege zo mu bwoko bw'ikoranabuhanga za drone, zimwe ziguruka zidafite abapilote, zataka ubwato bwa M23 ubwa mbere, zibugabaho igitero, zirasa ubwato bumwe, ndetse nanone ku nshuro ya kabiri zirongera zagaruka zirasa ubwato bwa kabiri bwari burimo abasirikare b'umutwe wa M23. Amakuru yaje gutangazwa nuko abasirikare b'umutwe wa M23 bari muri ubwo bwato, abenshi bahise bahasiga ubuzima, kandi ni igikorwa cyabaye rwose mu buryo busa nkaho bwari butunguranye. Ariko nanone amakuru atugeraho nuko izo ndege ziri mu bwoko bwa drone, zimwe ziguruka zidafite abapilote, zagiye zihaguruka ku kibuga cyo mu Bujumbura, ndetse ngo zari zirimo zirayoborwa n'umwe mu basirikare b'Abarundi bamaze iminsi batozwa n'Uburusiya mu bijyanye n'ubundi no kugurutsa indege ziguruka zidafite abapilote. Hanyuma rero ibyo bikimara gutangazwa ko amato abiri ya M23 yarashwe ndetse arasiwe mu kiyaga cya Tanganyika, nibwo indege nanone yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yakomeje kugaba ibitero ku gisirikare cya M23 aho cyari kiri, ndetse bivugwa ko bari bagiri n'ubundi mu mujyi wa Uvira, ariko nk'uko nyuma yaho byari byatangajwe ko bavuye muri uwo mujyi, ariko indege ya Sukhoi igakomeza kubagaba ibitero aho ngaho n'ubundi mu mujyi wa Uvira. Tondo rero mu rukerera nibwo humvikanye urusaku rw'amasasu, hanyuma haje kugaragara amashusho cyangwa se amafoto agaragaza ya ndege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yashyizwe hasi ku mugaragaro. Nk'uko ndi kubibona ku ifoto yagaragajwe, yangiritse cyane, ntago ishobora kuzongera kugira ibyo ikora, kandi ni indege ihenze, ni indege ifite byinshi ifasha igisirikare kuyigomba. Rero nk'uko nabigarutseho, ni akaga gakomeye. Tukiri aho ngaho ariko, umutwe wa M23 wari wakomeje kuvuga ko n'ubundi abasirikare bayo bari mu rugendo batezwa mbushi n'abasirikare ba FARDC, hanyuma barasa imodoka yari itwaye abo basirikare b'umutwe wa M23, hanyuma abenshi muri bo bahasiga ubuzima, ari nabyo ahanini intandaro yo kugira ngo iyo ndege ihanurwe.
urumva rero bikomeje kugorana hagati y'igisirikare cya FARDC ndetse n'umutwe uharanira ukwishyira ukwizana wa M23, ariko nk'uko biri kugaragara intambara yo ikomeza kugana ahantu hasa nk'aho ari habi cyane, ibintu bikomeza kugenda bifata isura mbi ko urugamba rwo ruri kugenda rukomeza. Rero umutwe wa M23 wari umaze iminsi uvuga ko wavuye mu birindiro byawo byo muri Uvira, nk'uko byari byatangajwe ko washyize mu bikorwa amasezerano y'amahoro hanyuma ukava mu mujyi wa Uvira, ariko igisirikare cya FARDC cyakomeje kujya kivuga ko batavuyemo, ahubwo bagenda bagarukamo bwihishwa cyangwa se bagakomeza kujya bagenzura ibyo bice. Ariko nk'uko byagaragajwe nanone n'imbamutima z'abakongomani, nuko abakongomani ntabwo bashakaga ko M23 iva muri Uvira. Uko bigaragara uruhande rw'abakongomani rwo rushyigikiye cyane umutwe wa M23, ariko igisirikare cya leta FARDC kigakomeza kuvuga ko aba basirikare batari gushaka amahoro cyangwa se gushyira mu bikorwa amasezerano yasinywe i Doha muri Qatar cyangwa se ayasinyiwe i Washington muri Amerika. Ariko rero hagati aho ngaho abaturage bo muri Congo, by'umwihariko abakongomani ndetse n'abandi bakongomani bavuga ikinyarwanda, bose bahora bavuga ko iyo M23 idahari, abasirikare ba FARDC baza bagakora icyo nakwita nk'umukwabo, hanyuma bakica abo baturage b'abakongomani bashyigikiye M23 cyangwa se n'abandi bakongomani bavuga ikinyarwanda muri rusange. Ni ukuvuga ngo abasirikare ba FARDC ndetse n'abandi bantu bafatanyije aribo ingabo z'abarundi, Wazalendo ndetse n'abandi baraza bagafata abo baturage b'inzirakarengane, abasivile, bakabica babaziza ko bashyigikiye umutwe wa M23. Rero ndagira ngo ukomeze kujya ubana natwe mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Ndizera ko ibiganiro bindi turi buze gukora biraza kugenda bikwinjiza neza mu mwuka uri muri Congo. Ndakwizeza yuko ndaza kuhakubera ndetse ndakumenyesha nk'uhibereye, ndaguterura ahangaha wicaye Uvira, Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Ibiri kuhabera byose uraza kuba ubikurikira 5/5. Nkurarikira rero gukora subscribe ndetse usharinge ndetse utere comment cyangwa se usangize igitekerezo cyawe ku bintu dukora. Murakoze. Iyi ni Getsman TV.